wasanga ujya wicara ukibwira ngo uriya muntu ukubwira ko agukunda ni n'inshuti yawe mugenzi wanjye. Inshuti n'urukundo ni ibintu bibiri bitandukanye bihabanye, nta n'aho bihuriye. Wari uzi neza ko ushobora kuba ubana n'umugabo akubwira ko agukunda ariko atari inshuti yawe? Wari uzi ko ushobora kuba ubana n'umugore akubwira ko agukunda ariko atari inshuti yawe? Wowe musore uzi ko uriya nkumi gukunda ariko si inshuti yawe, nawe nkumi wibwira ko uriya musore agukunda si inshuti yawe. Menya gutandukanya inshuti n'urukundo. Tega amatwi iyi video kuva itangiye kurinda irangira, usobanukirwe neza ko ushobora kuba ubana n'umuntu ugukunda ariko utari inshuti yawe. Numara gusobanukirwa ibyo, nibwo uzamenya guhitamo neza. Uzi ko inshuti iruta umuntu ugukunda. Nugira amahirwe uzahura n'umuntu ugukunda akubere n'inshuti amemuta, aho uzaba ugize Imana, uzaba ugize amahirwe aruta ayandi yose. Kurikira iyi video rero uyumve mpaka irangira urasobanukirwe. Hello, muraho neza, nizere ko mumeze neza. Bari mu mpande zose z'isi zitandukanye, mumerewe gute? Nanjye ubu meze neza, ariko nari maze iminsi ndwaye, gusa uyu munsi ndumva byaje, mfite imbaraga, meze neza nta kibazo. Mwebwe mumeze mute? Rero hari ikintu nabonye muri iyi minsi ndwaye. Uzi ko abantu twita ko dukunda batandukanye kure n'inshuti zacu? Hari umuntu uvuga ngo uramukunda, undi ukavuga ngo ni inshuti yawe. Urumva ni ibintu bibiri bitandukanye, urukundo n'inshuti. Nibyo bintu nabonye muri iyi minsi ndwaye. Naje gusanga inshuti iruta urukundo. Uti kubera iki? Uwo wita inshuti yawe ashobora kubura amahoro urwaye. Nk'ubu inshuti zanjye ntabwo zararaga zitambajije uko merewe, uko mbese uko niyumva, nimba hari icyo nabashije gufata, ese wagiye ku kazi, wabashije utuntu nyine nk'utwo dutandukanye. Ariko ugasanga umuntu wita ngo ni murakundana burinze bwira atakubashije uko merewe, hagashira umunsi umwe, iminsi ibiri, akakubaza ko wa gatatu. Niho naje gusanga ikintu twita urukundo gitandukanye n'inshuti, akaba ari byo ngiye kwibandaho mbasobanurira. Burya inshuti ni nziza kuruta umuntu witwa ngo ukunda. Inshuti yawe simpamya ko utaba uyikunda, uba uyikunda, ariko noneho uwo ukunda uba umukunda birenze. Nabonye rero icyiza, umuntu witwa murakundana, mujye muba n'inshuti. Urukundo n'inshuti, ubikomatanyirize hamwe. Ntufate urukundo ukwarwo cyangwa inshuti ukwayo. Urukundo n'inshuti bijye biba hamwe. Nk'ubu inshuti zanjye narazibonye pe, kandi ndabashimira. Inshuti zanjye mwarakoze, mwaramfashije muri ubu burwayi, mwanyitayeho, kumpamagara byo byonyine birahagije muri iki gihe turimo cyo gushakisha. Abangezeho safa, Imana ibahe umugisha. Abanyitayeho namwe mumpamagara, munyandikira, Imana ibahe umugisha mwese, narabashimiye. Ni ukuri inshuti, burya hariho inshuti z'umumaro. Hariho inshuti z'umumaro. Noneho simuvuze mu izina, ariko yakundaga kumpamagara kuri video tukavugana, ndeba bite, ndabona biri kuza, uri gukira, tukavuga, tukamara hafi isaha ari kumvugisha.
ibyo bintu byaramfashije ndagushimiye aho uri hose wumve ko ngushimiye Imana ikuba umugisha ikindi rero ngiye kubabwira ubwoko bw'inshuti hariho inshuti mababi inshuti mashami n'inshuti misi ayo moko uko ari atatu nkurikira mpaka ino video irangiye ngusobanurire ubwo bwoko butatu bw'inshuti wumva inshuti nziza ukwiye guhitamo tugiye guhera ku nshuti mababi amababi murayazi nyine yari ku giti umuyaga urahuha izuba ryarayacanye we yarumye agahunguka akagenda izo rero ni ku inshuti mababi zimeze inshuti mababi ni umuntu ushobora kwita ko ari inshuti yawe wowe ku giti cyawe uzi ngo ni inshuti yawe nyamara we abizi neza n'umutima we ko atari inshuti yawe mukabana we yajya gukenera akakubona ariko we wamukenera ntumubone iyo ni inshuti mababi inshuti mashami nayo inshuti mashami ni ya nshuti koko uba wumva iguhora iruhande ku giti cyawe ukaba wumva ko ihari wamukenera akaba hari yagukenera akaba hari ariko wagera mu bintu bikomeye bya bindi bikomeye koko akagusiga ahubwo ntumenye ko mwigeze no kuba inshuti kanguhe nk'urugero hari nk'igihe ushobora guseba guhura nk'ikintu kigusebye ukamuhamagara n'urugero urimo umuntu umwenda muhuriye mu nzira aragufashe ngo ntabwo uri buve hano utanyishyuye ufashe telefone yawe ugiye guhamagara ya nshuti twese ngo ni mashami alo shako bamfatiye aha n'aha wangurisha amafaranga 50,000 nkishyura uno muntu akandekura so musabye amafaranga 50,000 ahita akubwira ko ntayo afite izo ni zo nshuti mashami nyine ntabwo yagutabara ugeze mu kaga icyo gihe ubumubonye nyine ni inshuti mashami inshuti mizi ni ya nshuti kunambaho waba uri mu byago waba uri mu byiza akahaba ku bwawe igihe cyose agahora ahari izo nshuti ni nkeya ni nke cyane kuko n'umuvandimwe wawe harutakubera iyo nshuti ukarenga ku ruhande ukagira inshuti imeze gutyo ya nshuti yumva ngo bagufashe wabuze amafaranga yo kwishyura niyo yaba atayafite akiruka agashaka yakura akaza akakugombora ibyo 50,000 akabiguha bakakurekura ya nshuti waba mbese ni ya nshuti ni wowe uhindurije aba ari wowe abameze nk'impanga yawe ni impanga se aba mbese ari wowe uhindurije ni ya nshuti ikwifuriza ibyiza ikugira inama itatuma ugwa mu kibi ukibona itakugambanira iyo nshuti mizi ni ya nshuti mubana icyo bita karamata kera ngo habagaho ibintu byo kunywana uyu munsi ibyo bintu ntabwo bihaba ariko ni ya nshuti imeze nk'aho mwanywanye burundu ku buryo ibyawe abigira ibye akaba hari igihe cyose ku bwawe ya nshuti uhamagara ugahita uyibona ya nshuti uganyira igahita ikumva ya nshuti ugisha inama ni kenshi ushobora kugisha inama umuntu akaba yagushuka ariko iyo nshuti ntishobora kugushuka iyo nshuti kunambaho waba urwaye akumva ko agomba kuhaba akigomwa akanakurwaza mbese mbifurije kugira inshuti mizi ni nyariko ziriho izo nshuti
Mbifurije no kugira inshuti mwese mu kiganiro cyashize nari nababwiye ko mitakurikizaho iki cy'inshuti kugira ngo mwumve inshuti mushobora guhitamo kubwira ibibazo byanyu. Ibyo bibazo byanyu rero mujye mubibwira inshuti mwese. Niyo nshuti y'ukuri nibikunanira kubwira iyo nshuti mwese ugende mu cyumba hiherereye upfukame ubwire ibibazo byawe Imana iratwumva kandi bayiteguye kudufasha mu bintu byose. Murakoze rero, Imana ibane namwe kandi ndabakunda ariko ntimuzegere mutekereza ko abo mukunda ari inshuti zanyu. Abo mukunda nyine ni abo mukunda ariko si inshuti zanyu. Kuko bajya bavuga ngo inshuti uyibonera mu byago, burya inshuti utaboneye mu byago ntabwo aba ari inshuti yawe mushere. Inshuti uyibonera mu byago ni hahandi urwara akakwitaho, ereka ntabwo kwita ku muntu ari ukumugeraho. Nabyo ni byiza yego, ariko nta muri iki gihe rwose biragoye kubonera undi muntu umwanya. Biragoye ariko niyo wamuhamagara ukamuvugisha buri munsi akabona ko koko uhari, sibyo ushaka kumufasha mu buryo bw'ibitekerezo cyangwa se mu buryo nyine financier, ariko akabona ko uhari nubwo utahaba uhari uwo mwanya murebana. Ariko inshuti n'urukundo nasanze ari ibintu bihabanye. Definisiyo y'urukundo yakagombye kuba ari nayo definisiyo y'ubushuti, ariko muri iki gihe ni ibintu bihabanye. Umuntu ukunda cyangwa se ukubwira ngo aragukunda, iyo atiyemeje ngo urukundo rufatanye n'ubushuti aba ahabanye n'inshuti yawe kure. Twige rero kugira urukundo ndetse no kugira ubushuti. Amen. Ibyo bintu tubikomatanye. Nimba ukunda ubundi inshuti hari igihe uyikorera wihemukira bitaguturutseho cyangwa se biguturutse ariko bigucitse ikabyirengagiza mugakomeza mukaba inshuti. Iyo ni ya nshuti imeze. Ariko umuntu ukunda ntushobora kumuhemukira niyo kaba ari akantu gato ngo agire kwihangana. Ntabwo umuntu ugukunda yihangana nk'inshuti yawe. Ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Ni ukuri reka mbabwire, twige gufata urukundo turufatanye n'ubushuti. Burya nubana n'umugabo akubwira ngo aragukunda ariko mutari inshuti, aho hazaba harimo ikintu gikomeye, hazaba harimo itandukaniro. Ni hahandi uzarwara akujyane kwa muganga kugurira imiti kuko ni inshingano ze. Uze mu rugo ariko ntamenye ngo imiti wayifashe, ntamenye ngo se wariye, ntamenye uko waramutse, kandi yitwa ngo aragukunda. Ariko inshuti yawe se ni uko yakora? Inshuti yawe kujyana kwa muganga ikakuzana na ya miti, ikajya inakwibutsa ko ugomba kunywa imiti, ikakwingingira kurya utabishoboye, ikakwingingira kurya. Rero bagabo mubwira abagore ngo murabakunda, mwige gufata urukundo murufatanye n'ubushuti. Muzabona ukuntu ibyo bintu bizaba byiza kurusha kubwira umuntu ko umukunda nyine biturutse ku muntu. Ngaho rero nshuti zanjye mwirirwe, abatarakora subscribe muyikore, mukomeze mukurikire Good Life Cyiza TV. Ndabakunda. Ni ukuri nari maze iminsi ntari kumwe namwe kubera uburwayi, ariko uyu munsi nagarutse, ntabwo muzongera kumbura. Imana ikomeze idushyigikire. Murakoze cyane.